twongeye kubasuhuza no kubaha ikaze muri gahunda za Isango Star yaba radio 91 n'ibice 5 FM ndetse na televiziyo. Abadukurikiye rero muri kuri 91 n'ibice 5 ndetse n'abadukurikiye kuri televiziyo ya Isango Star, ikaze nanone mu kiganiro kidasanzwe. Ni ikiganiro rero kigiye kugaruka ku nsanganyamatsiko y'ubuzima aho bireba buri wese. Mu kiganiro rero nkuko bisanzwe ushobora nawe kuduhamagara ukaduha igitekerezo, inyunganizi cyangwa se uhamagara utanga ugira icyubaza. Turi hano kugira ngo ubashe gusobanukirwa kurushaho. Insanganyamatsiko rero twihuse nta yindi, tugiye kureba gahunda cyangwa se service z'ubuzima ariko mu bijyanye no kwirinda cyangwa se kwirinda HIV. Turebe uburyo bw'agakoko gatera virusi ya sida, turebe uburyo izi service zikomeza gutangwa mu buryo bw'ubuzima. Ngira ngo mu gihe cyashize nibwo hatangajwe ko OMS yagiye isohora amabwiriza cyangwa se amatangazo runaka, haba kuri malaria, haba kuri virusi itera sida, ko ni hatagira igikorwa abantu bakaba bahugira kuri COVID-19 hashobora kubaho ingaruka z'uko abarwayi ba malaria bashobora kwiyongera, abicwa n'ubwo burwayi bashobora kwiyongera, baza kugaruka no ku burwayi bwa virusi itera sida bavuga ko abantu ibihumbi 5 bashobora guhitanwa nayo hatagize igikorwa ngo abantu wenda bave mu guhugira mu cyorezo cya COVID bakomeze n'izindi nshingano. Ngira ngo rero tugiye kurebera hamwe uburyo service zagumye n'ubundi gutangwa muri Minisiteri y'Ubuzima binyuze mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ku bijyanye n'ayo mabwiriza cyangwa se iryo buriro OMS yagumye kugarukaho. Turareba uburyo bakomeje kugendana nabyo no mu buryo bwo kurinda cyangwa se guhashya icyorezo cya COVID-19. Muri studio rero ninge Asiati Mukobwajana ndi kumwe nuza kubafasha no kudusobanurira kurushaho ibijyanye n'iyi ndwara, uburyo service zagumye gutangwa, yaba gupimwa, yaba bafataga imiti igabanya ubukana, byose turagenda tubinyuramo. Ngira ngo nawe uri bube wenda ufite ikibazo cyangwa igitekerezo uraza kubinyuza ku murongo wa telefone, abatwumva kuri radio ni 07883242, uraza kuduhamagara. Abadukurikiye kandi kuri televiziyo murayibona kuri ekara zanyu, tubibutse ko iyo nimero iri no kuri WhatsApp ushobora kohereza igitekerezo. Ndi kumwe rero na bwana Ernest. Akoze. Wakwibwira aba tugiye kubana nabo. Akoze. Bansabye ko nivuga nitwanye n'inkindi ya Ernest. Nkaba ndi umukozi w'ikigo cy'igihugu cyita ku buzima RBC mu ishami rishinzwe kurwanya sida. By'umwihariko rero nkaba nshinzwe ubukangurambaga n'ihererekanyamakuru muri iryo shami rishinzwe kurwanya sida mu Rwanda. Murakoze cyane. Ngira ngo rero umuntu tugiye kubana nawe nari naze kumuvuga, nta muntu uvuga umuntu w'umugabo ahari arivuga. Ngira ngo rero mwabyumvishe, waba ufite ikibazo cyangwa se igitekerezo n'inyunganizi uraza kubinyuza ku murongo wa telefone twawubabwiye. Turaganira twebwe bisanzwe, turasangira ijambo namwe. Uza kuza ku murongo wa telefone Emmanuel Ndere yari bumuduhe tumwakire, cyane ko wenda hashobora kuba hari ibibazo, hari inyunganizi cyangwa se n'ibitekerezo, nicyo gitumye Ernest ari hano. Ubwo muraza kutubwira dusangira ijambo. Emmanuel Ndereye ku buhanga bw'ibyuma niba uhari araza kudufasha, umuntu uri buhamagare aze tumwitabe twumve igitekerezo cye. Bwana Ernest, ngira ngo watangira wenda uduha ishusho muri rusange mwishami muhagarariye ryo kurwanya sida, ishusho ihagaze ite mu gihugu muri rusange? Akoze cyane. Iyo turebye aho igihugu cyacu cyavuye muri gahunda yo kurwanya icyorezo cya sida naho tugeze uyu munsi, ni ahantu hashimishije cyane, kuko aho twavuye imibare itugaragariza yuko tutari ahantu heza, nubwo atari twe twari turi inyuma kurusha abandi, ariko
iyo dufashe ikigereranyo cy'aho twavuye nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi n'aho tugeze uyu munsi ubona yuko duhagaze neza mu rwego rwo kurwanya icyorezo cya sida mu Rwanda. Ibyo rero ndabivuga mbishingiye ku mibare igaragara aho ubushakashatsi bwakozwe muri 2005 bugasubirwamo 2010 bugasubirwamo 2015 ndetse n'ubundi bwakozwe umwaka ushize bwagaragaje yuko u Rwanda rwabashije guhangana n'iki cyorezo cya virusi itera sida mu Rwanda ku buryo bigaragara yuko imibare y'abantu bandura virusi itera sida yagiye igabanuka ndetse bikagaragara yuko ikigereranyo cy'abantu bafite virusi itera sida mu gihugu kitagiye kiyongera ukurikije uko abaturage biyongereye. Ibyo bikagaragazwa nuko nyine iyo mibare tuyirebye ikigereranyo cy'abantu bafite virusi itera sida mu Rwanda cyari 3% kuva muri 2005 kugeza uyu munsi. Bivuga yuko mu Rwanda babashe guhagarika ubwandu bushya bwa virusi itera sida ndetse bukagabanuka cyane ku kigero kiri hejuru ya 50% ugereranyije n'abanduraga mu myaka yabanje. Iyo urebye abantu bicwaga na virusi itera sida cyangwa se bakicwa n'izindi ndwara zijyanye n'uko banduye virusi itera sida, abantu bapfaga bagabanutseho hejuru ya 75% ugereranyije no mu myaka yabanje. Ubwo kugira ngo wenda abantu babyumve nimvuga hejuru ya 75% ni ukuvuga ngo niba twarapfushaga abantu 100 ubu ngubu harapfa abantu batarenze 25. Ni ukuvuga ngo haramutse hapfa abantu mu bantu 100 bafite virusi itera sida, abicwa n'icyo kibazo cy'uko bafite virusi itera sida cyangwa se indwara zijyanye n'uko banduye virusi itera sida ntago barenze 25 mu bantu 100. Bigaragara yuko ari intambwe ikomeye ndetse abantu ngira ngo barabibona mu myaka yabanje mbere yuko izi serivisi zo kurwanya icyorezo zitera imbere mu Rwanda ndetse n'ingufu nyinshi zashyizwemo zigatanga umusaruro. Bigaragara yuko abantu mu myaka yabanje n'ibyo nanjye kuvuga umuntu yashoboraga gutambuka mu nzira bagatangira gufata umwanzuro bavuga ko afite virusi itera sida cyangwa se ko arwaye sida nk'uko bakunze kubivuga. Ariko iyo urebye uyu munsi nta muntu ushobora kubona mu nzira ngo upimishe ijisho uvuga uti uyu muntu afite virusi itera sida cyangwa arwaye sida. Ibyo ni ukubera yuko guverinoma y'u Rwanda yabashije gushyiramo imbaraga nyinshi igakora ibishoboka byose kugira ngo irinde abanyarwanda abakeneye imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida bakayibona, kuko ubu ngubu buri muntu wese ufite virusi itera sida yemerewe guhita atangira imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida, kuko ari nacyo cy'ingenzi cyane kugira ngo nawe abashe kubaho kandi arambe igihe kirekire. Iyo turebye rero mu ngero nyinshi serivisi zo kwipimisha virusi itera sida zirahari, ziratangwa kandi ku buntu mu mavuriro ya leta yose. Wareba ndetse n'ibindi bikorwa bijyanye no kwipimisha byagiye bishyirwamo ingufu, abantu bakaba babasha kuba bakwigurira agakoresho ko kwipima virusi itera sida bidasabye ko bajya kwa muganga. Ibyo nabyo ni ibintu bigaragaza yuko tumaze gutera imbere mu rwego rwo kurwanya icyorezo cya sida mu Rwanda, kuko amavuriro hirya no hino atanga imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida. Nta muntu ushobora kubura uko ajya gufata imiti kubera ko habaye kure cyangwa se ngo ayibure kubera ko idahari, ahubwo wenda hashobora kubamo izindi mbogamizi ziturutse wenda ku muntu ku giti cye, ariko ku ruhande rwa guverinoma ibishoboka byose byarakozwe kugira ngo icyorezo cya virusi itera sida gihashywe mu Rwanda. Muri make rero uko icyorezo gihagaze uyu munsi cya virusi itera sida ntabwo bikiduteye ubwoba, ariko si twavuga nanone yuko nubwo bitaduteye ubwoba ntitwavuga yuko abantu bagomba kwirara, kuko virusi itera sida iracyahari
kandi abantu badakoresheje serivisi zo kuyirwanya ishobora kudutwara abantu. Niyo mpamvu tugomba rero gukomeza tugakoresha serivisi zihari. Mu Rwanda wenda turaza kubigarukaho, ariko ubu twavuga yuko mu rwego rwo kurwanya icyo cyorezo mu Rwanda duhagaze neza. Ngira ngo wenda turakomeza tunasobanura cyangwa se tubyumva neza, wenda iyo bavuze ngo wenda abantu bahagaze, u Rwanda ruhagaze neza mu bijyanye wenda no kurinda ndetse no gufasha abashobora kuba bafite ubwo bwandu bw'agakoko ka virusi itera sida. N'ubundi ngira ngo mu mpera z'umwaka wa 2019 nibwo hasohotse raporo nshya y'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe kurwanya icyorezo cya sida, igaragaza ko umubare w'abicwa n'aka gakoko, w'abicwa na virusi itera sida ku isi wagabanutseho 1/3 kuva muri 2010. Hanyuma tukabona nanone ko mu Rwanda hagati y'umwaka no guhera mu mwaka wa 2003 ngira ngo u Rwanda ni kimwe mu bihugu n'ubundi byari byatangiye gutanga iyo miti mu buryo bwo gufasha abarwayi. Wari ubigarutseho uvuga uti mbere babonaga umuntu bagahita bavuga bati uriya afite ubwandu cyangwa se arwaye sida. Kuva muri uwo mwaka kugeza no mu mwaka ushize ubwo ishami ry'umuryango w'abibumbye rirwanya iki cyorezo ryagaragazaga ko 1/3 n'ubundi byaragabanutse nyine kugera kuri 1/3 kubicwaga n'iyo ndwara. Byavaga n'ubundi ku miti ahari, ku buryo igihugu gifasha abarwaye. Ese ubwo buryo wenda tubukuruye tubuzanye mu gihugu, iryo gabanuka kuri ubu byo bihagaze bite? Niba ku isi ari 1/3 cy'abicwaga n'ubwo burwayi, mu Rwanda ubu hari abantu bagaragara bashobora kwicwa na sida? Urakoze. Nibyo koko iyo mibare ni imibare yo ku rwego rw'isi, ariko iyo turebye imibare yihariye mu rwego rw'igihugu cyacu mu Rwanda, twebwe aho twaraharenze. Ntabwo ari 1/3 cy'abantu cyagabanutseho gusa, ahubwo twebwe twarengeje 1/2, ndetse 3/4 by'abantu bapfaga ntibagipfa. Bivuze yuko nibyo nahoze mvuga, niba harapfaga abantu 100 bazize kuba bafite virusi itera sida, uyu munsi harapfa 25 mu Rwanda. Abantu rero kuba hari abantu bagipfa nibyo koko barahari, ntabwo twari twagera ku rugero rwa 0, ariko niho dufite icyerekezo cyo kugera, niho twifuza kugera, kugira ngo abantu bapfe bazize ibindi, kuko n'ubundi abantu bazapfa, ariko be gupfa bishwe n'ibyuririzi bya virusi itera sida. Be gupfa bazira yuko batanyoye imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida, be gupfa bazira yuko batabonye serivisi bakagombye guhabwa bitewe n'uko wenda guverinoma itabyitayeho. Ahubwo mu Rwanda guverinoma yashyizemo ingufu kugira ngo buri muntu wese icyo akeneye akibone, hanyuma bibashe kumurindira ubuzima. Niba ari ugomba kubaho igihe kirekire akibeho, niba ari ufite imishinga agomba gukora ikore, uretse no kuba ari inyungu ze zihariye ze ubwe cyangwa n'umuryango we gusa, ahubwo akorera n'igihugu. Akorera igihugu. Umuntu rero ufite virusi itera sida uyu munsi, ntabwo bivuze yuko agomba kwiheba kuko azapfa yishwe na virusi itera sida, oya. Ahubwo umuntu ufite virusi itera sida akwiye kubahiriza amabwiriza, agakoresha serivisi zashyizweho zitangirwa ubuntu mu mavuriro hirya no hino, kugira ngo izo serivisi namara kuzikoresha bimuhesha amahirwe yo kuramba akabaho igihe kirekire. Mu Rwanda rero twabashije kugabanya cyane impfu zituruka ku kuba umuntu afite virusi itera sida mu gihe gitoya cy'imyaka 15. Reka tubikurure
tubivane ku buryo wenda bw'igihugu birumvikana ntacyo igihugu kiba kitakoze wenda kugira ngo kirengere cyangwa se kirwane ku baturage bacyo, kuba byibuza habaho yuko iyi miti itangwa ku buntu. Ngira ngo twigeze kuganira na bamwe mu bari mu shyirahamwe ry'ababana ry'abafite virusi itera sida, bamwe wenda bamaze igihe bakubwira ko hari ubwo habagaho kuba umuntu yishakira iyo miti ikabonwa n'abafite ubushobozi nyine bwo kuyigura kuko yari ihenze, abandi bakaba barwara nyine bikabaviramo rwa rupfu kuko nta kirengera yari yabona. Niba leta ifashe ingamba ikavuga iti bano bantu nta banyagihugu tugire gutya tubaha iyo miti, kuko bariya bakubwira ko agaciro kabyo bakazi, kuko hari ubwo byigeze kubaho ko harimo bamwe bayiguriraga kubera ukuntu yari ihenze igihugu kitarashyiraho izo ngamba. Hanyuma tubikurure tubizane ku kuba iyo miti noneho ihari itangwa no ku buntu. Ese kuri wa wundi uyifata, abantu bose ntabwo bagira imyumvire imwe, ni izihe ngaruka ziri kuri wa wundi wayifashe nabi? Ni n'ikihe gihombo kimuriho? Ese wa wundi wayifashe uko amabwiriza ya muganga abigena, nawe ni izihe nyungu ze ziwe n'igihugu kuba yakurikiza amabwiriza ya muganga? Nibyo koko hari inyungu ku muntu ufata imiti neza, imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida, ariko hakaba n'igihombo ku muntu uyifata nabi, kubera ko umuntu iyo adafashe imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida, icya mbere ni ukuyifata ku gihe hakiri kare bishoboka. Ukimara kumenya ko ufite virusi itera sida wakagombye guhita utangira imiti igabanya ubukana, kubera ko ubundi virusi itera sida ikikora cya mbere mu mubiri iyo kimara kugeramo ni ugutembagaza ubudahangarwa kamere bw'umubiri w'umuntu, kandi ubwo budahangarwa kamere bw'umubiri w'umuntu nibwo bumurinda izindi ndwara izo arizo zose zirimo n'ibyuririzi. Iyo bumaze gutembagara rero ingufu zagabanutse, indwara ije ariyo yose ibasha kumwataka, ikaba yamugiraho, yamutera ibibazo ndetse ikaba yanamuhitana. Iyo umuntu atangiye imiti hakiri kare rero, ubwo bwirinzi kamere bw'umubiri buba bugikora neza, ndetse imiti igahagarika ububasha bwa virusi bwo gutembagaza ubwirinzi kamere, hanyuma umuntu agakomeza akabaho ubuzima yakagombye gukomeza kubaho na mbere adafite virusi itera sida. Itandukaniro ni rimwe gusa n'undi muntu udafite virusi itera sida. Iyo umuntu yatangiye imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida, itandukaniro bafite hamwe kimwe ku wundi muntu udafite virusi itera sida ni uko we aba asabwa kumera ikinini cye. Ubundi ubuzima burakomeza, imishinga igakomeza, ushaka kubyara akabyara, ushaka kubaka ametaje, abashaka kwiga, imishinga igakomeza. Ariko iyo umuntu adatangiye imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida cyangwa akayitangira atinze, virusi iba yamaze kugira ubushobozi bwo kugabanya ingufu z'ubwirinzi kamere bw'umubiri, akaba yarwara indwara izo arizo zose zibonetse zikaba zamugabanyiriza ubushobozi bwo kugira icyo yakwigezaho. Cya mbere ashobora kuhazaharira we, umubiri we ukahazaharira, cyangwa se icyo gihe yazahaye umuryango we uratakaza, kuko umuryango we niba yagomba kuwukorera cyangwa imishinga ye igahagarara. Si ibyo gusa, n'igihugu kirahahombera, kuko igihugu kigura imiti myinshi yo kumwitaho, abakozi bamwitaho igihe yarwaye, igihe yagiye mu bitaro. Nawe urabyumva, iyo umuntu avuwe ari mu bitaro arembye biravunana kuruta uko yavurwa atarembye cyangwa se atagiye no kwa muganga. Icyo gihe rero urumva ingaruka zirahari ku muntu udafata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida, cyangwa se washatse kuyifata bitinze, ubwirinzi kamere bw'umubiri bumaze kugabanyuka cyane ku buryo umubiri uba wacitse intege, bwazahaye. Ngira ngo wenda impamvu y'ibi ngibi Bwana Ernest, ngira ngo
ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC hari raporo y'ubushakashatsi bwerekanywe mu kwezi kwa 10 ni mu mpera z'umwaka wa 2019 mu kwezi kwa 10 bugaragaza ko abafata imiti igabanya ubukana mu banduye bari ku kigero cya 94%. Umuntu akibaza ngo gatandatu iri hehe? Ese iyo gatandatu yo murebye mubona itikirira hehe? Se ni izihe mpamvu? Ngira ngo wenda kugira ngo twinjire wenda mu buryo n'ubundi bwo gukomeza gufata imiti na service bahabwa muri ibi bihe byo kurwanya no guhashya icyorezo cya COVID-19. Nakoze cyane nk'uko wari ubikomojeho, hari ubushakashatsi bwakozwe mu Rwanda umwaka ushize bwari bufite intego yo kureba icyo gahunda zo kurwanya icyorezo cya sida zagezeho mu Rwanda. Ubwo bushakashatsi bwagaragaje yuko abantu bagera kuri 84% mu Rwanda bafite virusi itera sida. Muri bo mu bantu bafite virusi itera sida mu Rwanda, muri bo 84% bazi yuko bayifite. Bivuga ngo baripimishije bahabwa ibisubizo bamenya ko bafite virusi itera sida. Muri abo ngabo harimo 97.9% bafata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida. Ubwo birasobanura yuko mu bantu bazi bipimishije bakaba bazi ko bafite virusi itera sida, 97.9% bafata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida. Kuko ubu ngubu mu Rwanda dufite abantu hafi 196 bafata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida mu gihugu. Kandi ikigereranyo cy'abantu bafite virusi itera sida mu Rwanda ni hafi hagati y'ibihumbi 210 na 220. Abo bantu rero urumva ukuyemo umubare w'abantu badafata imiti bakagombye kuba bayifata ni mutoya, niwo uhwanye na 2.2% gasigara. Abo bantu rero warumbaje uti ese bari hehe, biterwa n'iki, kuki badafata imiti? Abo bantu bari mu byiciro bitandukanye, ariko igiciro cya mbere ni cy'abantu batari bipimisha virusi itera sida ngo bamenye uko bahagaze. Abo ni babandi batinya kwipimisha, cyangwa se babiha agaciro gakeya se, cyangwa se babiburira umwanya. Ari nayo mpamvu guverinoma y'u Rwanda yahisemo ko yazana uburyo bwo kwipima wowe. Niba utinya kujya kwipimisha ku ivuriro, cyangwa se ukabura umwanya wo kujya ku ivuriro ngo utonde umurongo cyangwa se uhabwe gahunda yo kwipimisha, jya muri farumasi ugura agakoresho wipimisha. Dore ko ubu ngubu noneho hariho na promotion muri bihe by'icyorezo cya COVID. U Rwanda rwabashije gukora ubuvugizi ku nganda zikora utwo dukoresho. Mu minsi yashize twaguraga 4,000, ubu ni 2,500 kamwe. Urumva ko iyo ni promotion nziza cyane. Ibyo byose ni ugufasha abanyarwanda kugira ngo babashe kubona service bakagombye kubona, ndetse cyane by'umwihariko muri bihe by'icyorezo cya corona virus. Abo bantu rero icyiciro cya mbere ni icyo ngicyo nari mvuze, abantu batigeze bipimisha. Uvuga ngo kuba ataripimishije ngo amenye uko ahagaze bituma atajya gufata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida, kandi byakagombye kuba bimugirira akamaro. Icyiciro cya kabiri ni abantu bashobora kuba baripimishije ariko bakanga kwakira uko bahagaze. Kuba bamubwiye ko afite virusi itera sida, ntabyakire mu ntekerezo ze, ngo abihe agaciro, abyakire ko ari icyamubayeho, abibone ko ari ikintu cyamubayeho ariko cyaba no ku bandi. Hanyuma anatekereze ku ngaruka bishobora kumugiraho aramutse atanyoye imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida. Abo bantu rero nabo barahari, kuko iyo turebye rimwe na rimwe mu mavuriro abantu bagerageza gufasha abantu ko bashoboye. Abaganga bashinzwe kwita ku babagana bakabitaho, ndetse bakabigisha bakabakangurira kuza gufata imiti, ariko harimo bake usanga binangira. Ariko ntitubatererana, turakomeza tukabakurikirana kugira ngo tubashe kubigisha, kuko
twe tuzi neza ingaruka zo kuba batanywa imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida ntabwo twabatererana. Uretse n'abo ngabo rero dushobora no kugira n'abandi baba baraje muri wenda nko muri gahunda zo kunywa imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida bakagira ibibazo wenda bituma bava muri gahunda bakatakaza gahunda. Abo ngabo cyane cyane dukunda guhura nabo mu bitaro, batakaje gahunda bakagenda bakabura, tukabashaka tukababura, ariko ingaruka zibaho nuko birangira barwaye ibyuririzi, bakaza barembye barwaye indwara zikomeye kuvura, ndetse ubuzima bwabo bukahazaharira. Abo bantu rero muri rusange nabo ngabo nabo niyo mpamvu dukomeje gushyiramo imbaraga kugira ngo buri wese amenye uko ahagaze, n'uwamaze kumenya uko ahagaze ajya muri gahunda yo gufata imiti igabanya ubukana. Murakoze cyane, ngira ngo abadukurikiye nk'uko twakomeje kubibabwira, umurongo wa telefone urafunguye, ushobora kuduhamagara kuri 07858342. iyo nimero iri kuri WhatsApp, ushobora no kutwohereza igitekerezo cyangwa se hari ikibazo ufite ukakibaza, cyangwa niba hari n'inyunganizi nabyo wabitubwira. Hanyuma hano Ernest ari hano kugira ngo abashe kuba yagusubiza cyangwa se yagusobanurira kurushaho. Ngira ngo rero kuri WhatsApp nihagira utwandikira turanyura mu bitekerezo, turafata umwanya wo kunyura mu bitekerezo mwohereje kuri WhatsApp. Ku murongo wa telefone ho Emmanuel Ndereye nihagira uza aramuduha tumwakire, na Hamisi Ndikumukiza ari hano kuri kamera kugira ngo adufashe. Umurongo wa telefone rero urafunguye 07858342 nihagira uza turamwakira. Reka noneho twinjire mu gice noneho nyacyo kiganisha kuba wenda wagira n'igitekerezo cyangwa se gusobanuza cyangwa n'inyunganizi. Ngira ngo mu kwezi kwa gatanu bwana Ernest nibwo ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryagaragaje ko abantu ibihumbi nka 5 bo munsi y'ubutayu bwa Sahara muri Afurika, munsi y'ubutayu bwa Sahara bashobora kwicwa n'icyorezo, bashobora kwicwa na virusi itera sida, kuko ibihugu byose ni mu kwezi kwa gatanu k'uyu mwaka, aho abantu bose bumvaga bahugiye kuguhashya no kurwanya COVID-19. Ngira ngo ntabwo OMS yavuze kuri sida gusa, yavuze no kuri malaria, ko mbese nihatagira igikorwa. Allo? Yego? Mwiriwe neza. Nabashaka kwivugaho. Yego nta kibazo. Ariko mfite umuntu wagiye ku miti birananirana, n'ubu yamwize ngo agende umujyane yo aranga, abaganga baraje n'ubwo abamuntu byaranga. Agiriye inama. Ntabwo twumvishe neza ikibazo cyawe. Ikibazo ni umukecuru ufite wahutiye gufata imiti. Oh la la. Kandi imiti yahoze ayifata. Yahoze ayifata? None yakaritera byane. Twamubaza aho atuye? Aho utuye? Niba aho wahatubwira. Uti? Aka mwese mukaje. Ntago tumwumvise neza, ariko tugaragaje numvise ibyo numvise. Afite umurwayi ashobora kuba yafataga imiti arayihagarika, sinzi niba n'abajyanama b'ubuzima baramugendereye ahari akanga, ariko wenda kugira ngo ahabwo ari kugisha inama, sinzi. Wenda icyo twamubwira nuko mu by'ukuri nk'uko nigeze kubivugaho, hari abantu bacika intege mu mitekerereze, agacika intege mu mitekerereze, akanga gukomeza gahunda yo kunywa imiti akayihagarika. Iyo bigenze gutyo rero biba bisaba kugira ngo agire abantu bamuba hafi, abavandimwe, umuryango, abashinzwe kwita ku buzima, ndavuga abaganga. Iyo bibaye na ngombwa
ku ivuriro cyangwa se abaganga bamusabira ubundi bufasha bwegeye hejuru bw'abantu bashobora kumufasha kuko igikenewe kuri uwo muntu ntabwo imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida abantu bayinywa ku ngufu ahubwo ni ku bushake umuntu ni ugusobanurirwa ubwo rero uwo muntu icyo mwamufasha ni ukumugira inama nk'abavandimwe ndetse mugakomeza no kugisha inama ku baganga begera ivuriro ryanyu kugira ngo babashe gukomeza kumufasha bitagenze bityo kuko ashobora kuzahura n'ingorane zo kurwara ibyuririzi ugasanga ubuzima bwe burazahaye. arakoze cyane rero yari yatubwiye ko atari bwivuge ariko ngira ngo ahari igisubizo barakimuhaye ubwo nuko mushobora kubigenza. Umurongo wa telefone rero kuza wese turamwakira nubwo twe dukomeje kuganira. Telefone ni 0788324462 niyo muduhamagaraho uza baradufasha kuri tekinike tumwakire dukomeza no kuganira. Narindi mvuga ngo OMS yabigaragaje bitari kuri sida gusa no kuri malaria ko ibihugu bihugiye ku cyorezo cya COVID-19 hatagize igikorwa bimwe na bimwe bishobora kuba ibihugu yagaragaje byo munsi y'ubutayu bwa Sahara bishobora kugira ibibazo. Ernest ngira ngo ku ruhande rw'u Rwanda iki kintu n'ubundi murakizi ko cyatangajwe ariko ntekereza ko wenda hari gahunda n'ubundi zari zihari n'izikomeje nubwo bitaba byoroshye ko mu bifatanya n'ubundi n'izo nshingano zo guhashya COVID-19 bimeze bite serivisi n'ubundi zatangwaga mu kurwanya no guhashya ndetse no gufasha wenda abagaragaweho ko bafite virusi itera sida gupima muri ubwo buryo bihagaze bite kugeza ubu? Nibyo koko ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryagaragaje yuko hatagize muratwihangana hagira uza tuguce mu ijambo tumwakire. Turamwakira nta kibazo. Tubibutse ko iyo nimero iri no kuri WhatsApp mushobora kutwohereza n'ubutumwa wenda kuri wa wundi udashaka kwivuga cyangwa se ukeneye ngo bamusobanurire kurushaho. Yego navugaga ko mu minsi yashize nk'uko wabivuzeho ishami ry'umuryango w'abibumbye ryagaragaje yuko abantu badakwiye guhugira gusa mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 ahubwo bagomba no kwibuka ibindi byorezo dusanzwe dufite harimo na HIV kuko munsi y'ubutayu bwa Sahara abantu bakomeje guhugira gusa muri COVID abantu bagera ku 500 bashobora kwicwa na sida. Ibyo rero ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ryahuruzaga ibihugu kugira ngo bye kwibagirwa bakaza ingamba ariko twebwe mu Rwanda n'ubundi duhora twiteguye nta kibazo twabigizeho kuko n'ubundi icyorezo cya COVID kimaze kuza natwe hari ingamba zagiye zifatwa zo kugira ngo hatagira abantu babura serivisi hanyuma hakagira abantu batwarwa n'icyorezo cya sida kubera guhugira kuri COVID. Niyo mpamvu twakoranye n'abafatanyabikorwa bacu muri icyo gihe harimo urugaga rw'abafite virusi itera sida kugira ngo tubashe gukorana kuko urugaga rw'abafite virusi itera sida babasha gukorana bya hafi baraziranye n'abantu bose bafite virusi itera sida kugira ngo ukeneye serivisi wese ayihabwe kandi byihuse kandi mu buryo nyabwo bukwiriye. Niyo mpamvu muri icyo gihe abantu bashoboraga gushyirwa n'imiti mu rugo imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida harimo no gufasha abantu tuvuge niba umuntu afatira imiti imuhanga atuye hano i Kigali urwo rugaga rw'abafite virusi itera sida rwabashaka kumufasha imiti akayibona ayigejejweho mu rugo binyuze mu ivuriro rya hano i Kigali bitasabye mu gihe turi muri lockdown. Ariko na n'uyu munsi ingamba zirakomeje ntabwo twigeze duhagarara serivisi zo kurwanya icyorezo zakomeje gutangwa ndetse ku buntu ndetse ahubwo twagerageje koroshya ku buryo bifasha abantu abashaka kwipimisha ubu ngubu ushobora kujya ku ivuriro cyangwa ugahamagara ku ivuriro uti ndashaka randevu nta mwanya ngira uhagije mu mpera randevu yo nshaka kuzaza kwipimisha kuwa gatanu nimugoroba saa 12 rwose ibyo bintu biremewe. Risanzwe? Yego amavuriro ya leta
wabikora rwose, ibyo bintu biremewe. Kimwe nuko hari ubukangurambaga bugenda bukorwa ku bantu muri rusange. Nawe ushobora kumva bakubwiye uti uzaze kwipimisha, urifuza kuzaza kwipimisha ryari, tuguhe randevu ryari, ukaba nawe washishikarizwa kuza kwipimisha virusi itera sida. Kuko intambwe ya mbere kugira ngo tubashe guhangana n'iki cyorezo ni uko buri wese akwiye kumenya uko ahagaze, yamara kumenya uko ahagaze bigatuma afata ingamba zijyanye n'igisubizo yabonye. Iyo umuntu rero afite virusi itera sida, ikintu cya mbere agomba kumenya ni uko agomba gufata imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida kandi akayinywa neza. Kuko kuyinywa ni kimwe no kuyinywa neza ni ikindi. Kuko intego nyamukuru ni uko uba ugomba kuyinywa neza ugagabanya cyane ku rugero rwo hasi urugero rwa virusi zitembera mu maraso. Iyo zagabanutse ubuzima bwawe buraramba, bugakomera, nta kibazo ugira, ukamera nkaho utigeze wandura virusi itera sida. Nageze kubivugaho, icyo ubusabwa ni kimwe no gukomeza kunywa cya kinini cyawe, ubundi imishinga yawe na gahunda zawe zose zigakomeza. Ubwo rero mu Rwanda ntabwo twigeze duhungabana kubera icyorezo cya covid, cya coronavirus. Mu rwego rwo kurwanya icyorezo cya virusi itera sida, abakeneye udukingirizo baratubonye, na n'uyu munsi turatangwa, muzi ko tugenda tubivuga mu biganiro bitandukanye yuko mu Rwanda udukingirizo duhari hirya no hino. Muri Kigali ho ni akarusho, murabizi ko hari kioske 5 zitanga udukingirizo amasaha 28 kioske nari nyifite kuri 28. Ufite ikibazo cya kioske? Kubera ko mu minsi ishize ngira ngo twigeze kubiganiraho tubazanya tuvuga tutese hari kioske zabaga ziri ahantu abantu bahanyura nyine bakafata udukingirizo bakaduhabwa bagakomeza. Ese mu buryo bwo kwirinda covid n'ikwirakwizwa ryayo, hari umuntu ugihari kuri utwo dukioske? Wenda urugero twatangaga twese tuzi, wenda ahantu tunyura kuri 40 hari agahari ugana aho bita Matimba, nabonaga nyine bitagize sinzi. Niyo mpamvu nari nkubwiye mu ikibazo cy'udukioske twigeze kukibazaho ko abantu bashobora gukwirakwiza covid. No kuvuga ngo hariya hari uburyo bwakorwaga, nabonaga ugiye kwaka service kugira ngo ahabwe udukingirizo, hari imyirondoro hari bafataga hanyuma bakaguhereza. Ese ibyo bintu nabyo hari uburyo byahinduwe? Kuko uburyo byakorwagamo n'umuntu abagenda hariya n'ubundi adashaka ko n'abandi bamubona n'ikino, n'uburyo bwo guhererekanya utwo dukingirizo se ntibishobora n'ubundi kuzamo kwanduzanya? Urakoze cyane. Ntabwo ntekereza yuko byaba bikorwa mu buryo bishobora gukwirakwiza coronavirus, kuko hariya habamwe umukozi usimburana na mugenzi we, kandi abo bakozi nabo bafite amabwiriza, bazi ingamba zo kwirinda coronavirus, barazikurikiza. Ibyo gufata umwirondoro byo ntabwo bigomba kuba gutera impungenge, nta muntu bandika amazina. Ubundi wenda murabizi yuko igikorwa cyose kiba gikeneye raporo. Yego. Nshobora kujya gusaba agakingirizo hariya bakambaza imyaka yanjye no kugira ngo bamenye niba ndi umugabo cyangwa ndi umugore. Ibyo biba bihagije, nta bintu byinshi. Ntabwo bakeneye kumenya amazina yawe, nta n'ikintu bakeneye kumenya kigaragaza ko ari wowe kanaka, ari njyewe Ernest wagiye gufata agakingirizo hariya. Ahubwo ikikenewe ni icyiciro cy'imyaka cy'abantu baje, ni ikihe, ni igitsina gore cyaje, ni igitsina gabo. Ibyo bidufasha natwe mu ngamba zo gukomeza gushyiraho ingamba zo kurwanya icyo cyorezo. Udukingirizo rero ntabwo kudufata abantu bahumure bashire impungenge, abakozi bakoramo bakurikiza amabwiriza yo kurwanya icyorezo. Ahubwo hari n'agashya nane bagiye kubabwira. Si agakingirizo gusa umuntu ahabwa. Ubu ngubu hariho promotion nigeze kuvuga mu rwego rwo kugira ngo abantu bamenye ukuntu bahagaze. Ugiye gusaba udukingirizo muri utwo dukioske baguha n'agakoresho ko kwipima virusi itera sida kandi ku buntu, ntabwo ukishyura amafaranga. Iyo promotion rero abantu rwose nababwira ikindi bayikoreshe. Kandi muri makeya ingamba zihari na service zihari zo kurwanya icyorezo cya sida mu Rwanda
guverinoma iba yazishyizemo imbaraga nyinshi n'amafaranga menshi, biba byatwaye ikiguzi. Abanyarwanda tureke kubipfusha ubusa, tubikoreshe intego isi ifite yo kurandura icyorezo cya sida ku isi mu mwaka w'ibihumbi 2030. Abanyarwanda nk'uko duhora turi imbere n'ubundi tuzakomeze tuba imbere muri iyo ntego, tuzagaragare mu b'imbere nk'uko mu ntego z'ibihumbi 2020 twakomeje kugaragara imbere, kuko bigaragara yuko turi mu bihugu byabashije kugera kuri iyo ntego y'ibihumbi 2020. Muri makeya rero izo serivisi zo kurwanya icyorezo cya sida. Ugifite ijambo urakomerezaho n'ubutumwa busoza, ndabona iminota yatugendanye, ariko hagati aho telefone imwe twayakira ibaye ihari nubwo turi gusoza iminota yagiye, urakomeza nyine. Yego urakoze. Ije utararangiza kuvuga twayakira. Yego urakoze, niramuka ije turayakira. Navugaga yuko mu by'ukuri abantu barabizi yuko dufite serivisi zo kurwanya icyorezo cya sida, harimo kwipimisha ku bushake kandi ku buntu birahari. Harimo gahunda zo gukebwa ku bagabo, kuko byagaragaye ko abagabo bakebwe bafite amahirwe yo kutandura virusi itera sida kugera ku kigero cya 60%, ariko biba byuzuye neza 100% iyo babifatanyije n'ubundi buryo busanzwe bwo kwirinda virusi itera sida. Hari serivisi zo gufasha ababyeyi gufasha abana bavuka kutandura virusi itera sida. Hari gahunda zihari zo kwita ku bantu bihariye, bigaragara yuko muri bo harimo umubare munini w'abafite virusi itera sida, ndetse no muri rusange hakaba gahunda zo gutanga imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida no kwita by'umwihariko ku bantu bafite virusi itera sida mu gihugu. Izo serivisi zose rero abantu bazikoreshe, bazitabire, ntibatekereze yuko turi mu gihe cya coronavirus izo serivisi zidakora, ahubwo ubu zirakora cyane, ndetse turarushaho kugira ngo tworohereze abanyarwanda bakeneye izo serivisi bazibone, kandi bazibone ku buryo bworoshye. Murakoze cyane rero, reka dufate uyu mwanya dushimire, n'ubundi turi gusoza, dushimire RBC bayafashe uyu mwanya na Minisiteri y'Ubuzima kugira ngo babashe kugira ibyo basobanura. Wa wundi wari ufite impungenge z'uko wenda bishobora kuba bigoye bijyanye no kubahiriza amabwiriza yo kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya coronavirus, biroroshye rero. Urumva ko basaba ko 2030 mu cyerekezo isi yihaye cyo kurandura virusi itera sida ko bizaba ari amateka, u Rwanda rukaba rwifuza ko narwo ruzaba ruri imbere. Turagushimiye rero wowe wadukurikiye. Dufate n'uyu mwanya dushimire Minisiteri y'Ubuzima, dushimire ikigo gishinzwe ubuzima RBC, ariko by'umwihariko dushimira Nyirinkindi Ernest. Bwana Ernest turagushimiye cyane uyu mwanya witabiriye ngo ugire icyo usobanurira abanyarwanda. Akoze namwe kudutumira. Reka rero tunashimire abadukurikiye, abatanze ibitekerezo. Umwanya mutubanye mukeya, ariko RBC turahorana buri gihe, bazashaka n'undi mwanya baze babasobanurire. Uwari ufite ikibazo n'igitekerezo abonye umwanya wo kwisanzura. Turagushimiye rero, nge Diasiate Mukobwajana, mukomeze kunogerwa na gahunda za Isango Star.